uyu mupolisi kabisa yarakwiriye kongezwa nka hakantu hano ku rutugu kuko akoze akazi kabisa gakomeye cyane ahubwo wagira ngo avuye ku ikosa akakanya kuko ibintu mbonye akora hano ewa nakwiye akwiye amashyi kabisa. Aba bagabo batatu twicaranye turi muri rompuye ya Kicukiro uva Remera werekeza Kicukiro cyangwa ugiye kwerekeza mu mujyi rwagati. Aba bagabo bari bari muri iyi modoka bikekwa ko ngari abateka mutwe kuko hari umwe mu bagore ushimangira ko bamwibye miliyoni ebyiri. Mbabazi Chantal, aba bantu twahuriye hari muri Banque Populaire kwa Rando, uyu mugabo afite ariya amadolari n'ubundi arambwira ngo nimufashe tuvunjishe ngo hanyuma ngo baraduhemba, ariko umwe n'undi mugabo ubwo ngubwo turafatanya ndamufasha ngo arampemba 1500. Umva bankura hara kwa Rando bajya ku nge nari mfite sheke ya bosi wanjye njyanye kuri ngiye kuyabikuza. Ubwo turagenda tugeza kuri banka y'igikondo ariho nyabikurije bahita uyu ngo ahita afata kuri moto n'agakapu byararimo ahita agenda n'undi. Wari ubikuje ngahe? Miliyoni ebyiri. Ubo bonye ute se? Nari ngiye hari muri banka n'ubundi hari ibyo nari ngiyemo. Yego. Noneho sinzi ukuntu ndebye inyuma yanjye aha ari gutonda umurongo n'undi ari kugenda acunga areba bagira mba ndamubonye mpita mubona isura yuko nari nsanzwe maze kumubona mpita numva sinzi ukuntu mbaye arakenguza arakenguza ndi kumureba arasohoka ahita yurira aka kamodoka nanjye mpita musohokaho mwirutseho n'amaguru mba mbonye moto turamukurikira. Umumotari wari utwaye uno mugore uvuga ko yibwe n'ibi bisambo asaga miliyoni ebyiri aragaruka ku cyo bakoze kugira ngo polisi ibe yabasha guta muri yombi ibi bisambo. Jyewe umumama ndamubonye ahita ampagarika ampagaritse arambwira ati mbonye umuntu wanyibye ndabwana uramubonye ni cyane mpita amubwira ni wewe itonde gake yagenda gakeya niba uyizi purake ukaba uyibonye reka nze nkwereka icyo dukora mise amubwira ni rero twebwe reka tumudepase twirukanke hanyuma nitugera kuri polisi twe turahagarika polisi hanyuma tuyifashishe mu guhagarika iriya modoka niko rero tubigenje nje nyigenda imbere ndeba hiza gukatira mbungize amahirwe mbona na hantu ikatiye mpita nza mpita mbwira uno mufande hano ndavuga nti duhagarikira ino modoka ni kuko dufitanye ikibazo bahita rero bayihagarika niko guhagarara aha ngaha. Umushoferi washobora kuba haratazi gahunda uko zimeze kuko arwaniye konake na fande uno w'umutubuzi mukuru arimo aramubwira ngo atsavuva ngo tugende ngo tugende ariko ngo reka guhagarara aha ngaha nuko nguko rero twese kubera ko twe turi hano rero afande yari yafashe kuri konake ntabwo yari kubasha kugera. Ku ruhande rw'abo bakekwa bo bahakana ko atari abajura. Nitwa Kanyamira Omar. Kubonye wahagarika umushoferi ntabwo nzi ko bimeze kabisa. Aya mafaranga ni ayawe? Ntagarayanjye. Ntagarayanjye. Ya mugenzi uvuye mu modoka yirukanka ni wowe nyirayo? Nitwa Muhire jye. Muhire? Muhire. Bigenze bite? Jyewe mbonye baduhagarika gutya uyu hari umuma muri hano ahita avuga ko uyu nguyu ngo amuzi sinzi ngo ibyo bakoranye yamuhemukiyemo. Ni mu gihe uwari ubatwaye mu modoka we avuga ko ataraza umugambi wabo mubisha ngo kuko bari bamuteze nk'abagenzi. Mbonye bahamagarika mwari muvanye he muzanye gute? Mbatwaye nk'abagenzi. Nari mbatwaye nk'abagenzi. Witwa nde? Yitwa Gaspard Bagambiki. Usanzwe ukora tagisi se? Oya. Mbese batwaye nk'abagenzi gute udakora tagisi? Njyewe bari bankodesheje. Bafatanywe amafaranga y'amanyamahanga arimo amadolari ubu muyarebanye afite nta n'imwe irimo nzima. Ni mazima? Utimagenzi iki kuki ari mazima muzehe? Ni umugabo wari uyafite ajya avunjisha. Ubu hari icyo wicuza? Abaturage bashimiye polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ngo nubwo polisi nabo bitaboroheye ngo kuko kimwe mu bisambo byabwiraga umushoferi ngo nibagende ariko polisi nawe ngo karwana akuramo ikonake. Mba turashimira polisi y'igihugu rwose ifasha abantu cyane kabisa. Abangaba abantu babakanirira bakwiriye. Ubona ubuyobozi bwakora iki ku bisambo nk'ibi? Nk'ibi ngibi ni ukubabifata bakabifunga byana ngombwa bakajya banabirasa mbese bajujurira abaturage reka. Uyu mupolisi kabisa yarakwiriye kongezwa nk'akantu hano ku rutugu kuko akoze akazi kabisa gakomeye cyane ahubwo wagira ngo avuye ku ikosa akakanya kuko ibintu mbonye akora hano ewa nakwiye akwiye amashyi kabisa akwiye n'akantu ku rutugu gihe kabisa ndabivuze. Umva umusaza reka nkubwire akoze akazi reba nk'aba
Ubwo twakubukaga ha hari gitegerejwe polisi kugira ngo aba batabwe muri yombi bakurikiranwe n'amategeko mu gihe uyu mugore wavuga ko agiye gutanga ikirego kugira ngo abe yabasha kugaruza miliyoni ebyiri yibwe n'ibi bisumu. Ibikorwa nk'ibi by'ubusambo bikomeje kugaragara mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali, aho bamwe bashimangira ko ngo ikibazo kibateri ubu butekamutwe cyangwa ubu bujura ahanini babiterwa n'inzara irimo guca ibintu. BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. Mu bihe bitandukanye twabagejeje inkuru z'abakozi bakoraga kampani ishinzwe umutekano ya Sikari barimo gutabaza bavuga ko muri iyi kampani bayikoreye bakaza gutaha amaramasa, ibyo tumye bagwatira imyambaro y'akazi mu rwego rwo kugaragaza akarengane kuko batari bishyurwa amafaranga bakagombye kuba bahabwa n'iyi kampani. Mu bari baganiriye natwe umva uko bari babitangaje. Mu kigo wakozemo nta kintu bigeze bakwiba ngo bavuge ngo waribwe ntabwo uri buheme, kandi uri wibaza ko uramutse wibwe bagukurikirana bakagufungisha. Kuba rero utaribwe kandi ibikoresho byabo bigaragara ntibakuhembe, nicyo kibazo twe dufite. Imyenda yabo ndayifite nge nanze kuyiba buryo n'ubu ndaba ndimo nabarega mfite ari impapuro ziri ku karere n'izindi mu rugo ndazifite. Yambura bayivuze igihe kinini abandi bararambiwe baricara, twebwe ntabwo twanze kwicara, akarere karabizi twageze mu karere hatezwe umurindi n'uko asanzwe ari umwambuzi. Ubwo se ubwo yaba umuntu wishyura twakageza nta bunyangamugayo mbona. Ubwo ngubwo rwose ngeze aho ndambiwe mbonye nize ngiye kunyishyura ku kazi kabo akazi ndagasezera. Ubwo ngubwo ntako tutagize twarishyuje kubyo twageze ku karere, tugeze ku karere ubwo ngubwo noneho rero baratubwira ngo ubwo dusige ngo tutacyuzuye icyenda ubwo ngo nago tukemeye ngo ukomeze urubanza ngo kekango niba hasigara nka babiri bakanyura bakarutangira hasi. Ubwo ngubwo noneho ducika intege gutyo, ubwo ngubwo bakaba batubwira ngo bazadutunga ngo batwishyure, ubwo twarahebye nyine nuko nta kundi. None se warara amezi atatu ukorera umuntu udahembwa kandi ibyo ukora aza akijyanira atakugaragariza kuko nawe yambuwe, urumva aho hantu nta karengane kaba karimo? None se urumva umwana yakuraga n'igikoma abagihura n'igikoma? Mu gushaka kumenya amakuru y'amashira kinyoma byatumye tujya kureba ubuyobozi bw'iyi kampani, tubanza guca kuri bamwe mu bakozi b'iyi kampani ya Sikari, nabo ubwabo babanje kudusuzugura ndetse bakanatubwira ko ngo batemerewe kugira icyo babwira itangazamakuru. Ariko mu mashusho twafashe mu buryo bw'ibanga rikomeye ndetse nabo ubwabo bivugira bavuga ko bagenzi babo bavuye muri iyi kampani ngahani nari abataye akazi bitewe n'uko hari ibyo batari bujuje. Amahoro. Nitwa Papi ndi umunyamakuru, nifuzaga ko twavugana ku bijyanye n'imikorere yanyu bimeze bite? Ngewe ntago nemeye kuvuga kuko dufite umuvugizi wacu. Uzi ntiwatugira icyo dutangariza nubwo amashusho yawe tutayagaragaza? Oya ntago bishoboka. Ariko ngo hari bagenzi bawe wirukanywe baranabambura, ikigo kirabambura? Oya ibyo ngibyo ntago ariko bimeze. Hari abagenda bataye akazi bagatwara n'ibikoresho bya kampani, rero iyo batagiye ku biro ngo batange ibikoresho bahawe by'akazi cyangwa ngo bandike basezera, ni ukuvuga ngo ku kazi ntabwo baba bazi iyo bari, abo baba barataye akazi abari ba desata. Mbese ibyo ngibyo dutangarije kuri mikoro hari ikibazo? Ibihe ibyo ngibyo nyine tubwiye ngo tubitubwiye tubifata mu majwi hari ikibazo? Oya ikibazo kirahari, mugomba kubaza umuvugizi wacu akaba ari we ubasobanurira ibyo mugomba kumubaza. Ibi kandi byaje kongera gushimangirwa n'umwe mu bayobozi b'iyi kampani y'umutekano ya Sikari, aho avuga ko ngo abakozi bagera mu icyenda batumye ibyangombwa bibemerera kuba bujuje ibisabwa nka kampani ntibabitanga ngo ahubwo bahitamo guta akazi. Hari nk'igihangombwa kigaragaza utafunzwe, kuba ufite amashuri atandatu, kuba iyo ni diploma, kuba ufite igipapuro cya RIB, kuba ufite cyo mu murenge cy'indakemwa n'imico myifatire, ibyo byose ugomba kuba ubyujuje. Iyo utabyujuje rero ntago kampani ishobora kukwemerera kujya mu kazi. Bara rero bari bamwe ni bamwe mu bantu babisabwe ni babyubahirize, biba ngombwa yuko bahagarikwa.
ndetse bameze guhagarikwa basaba yuko bajye kuri biro nkuko itegeko ry'umuri muri bivuga kugira ngo bakorerwe décompte bahabwe amafaranga yabo aho kugira ngo babikore icyo bakoze niki bahisemo kwigendera ngira ngo bimaze kirekire cyane ejo munagiye kwabona mbona mu ariko mbere yaho twa bagiye ku karere ka Gasabo umuyobozi ushinzwe abakozi aramamagara njyayo ndasobanura ababwira inama yuko bagomba gutanga ibyangombwa bikigo kugira ngo bagome amafaranga yabo siko byagenze icyo bakoze barigendeye Burundi babura nibongiye kugaruka ejo bundi mbabona mu itangazamakuru batangaza ko abakozi batanu mu icyenda bari bagaragaje ikibazo cyo kwamburwa bamaze guhabwa amafaranga yabo ndetse bakanasubiza impuzankano y'akazi ari nayo nama batanga ngo abandi batari bishyurwa nabo bajyane ibisabwa babe babasha guhabwa imishahara yabo ni inkuru ya Remi Ngabo nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTM TV mu mujyi wa Kigali Hashize imyaka irenga 60 umugabane wa Afurika ukoronizwa n'ibihugu by'i Burayi benshi mu batuye ku mugabane wa Afurika bakomeje kwibaza nimba koko uyu mugabane wabo gikoronizwa n'abazungu ikibazo gikomeje kwibazwaho na benshi kubatuye kuri uyu mugabane bamwe mu rubyiruko biga muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami rya Huye bavuga ko ngo ari ibikwiye kunozwa kugira ngo Afurika ikomeze kugira ubwigenge ibyo bivuga yuko ngo akiri urugendo rurerure mu kiganiro cyatangirwaga muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami rya Huye abanyeshuri bibumbiye muri Pan Africa Movement bavuga yuko ngo kugeza na n'ubu babona bimwe mu bihugu bya Afurika bikiri mu bukorone ariko ngo bagakoronizwa n'ibihugu by'i Burayi hifashishijwe ubundi bwenge butari nk'ubwa kera nanone ariko abo banyeshuri banagaragaza ko impamvu y'ibihugu bya Afurika bikiri mu bukorone ari ukubera imyenda myinshi ibihugu by'i Burayi byagiye biha ibihugu bya Afurika ibituma uyu mugabane wa Afurika ukomeza kugenda utunya ibihugu by'i Burayi maze ugasanga ibi bihugu bigikomeje kugenda bikoroneza uyu mugabane wa Afurika Kagabo Innocent ni umuyobozi wa Pan Africa Movement muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami rya Huye avuga ko ngo kugira ngo ubumwe bwa Afurika bubashe gushyirwa hamwe ari uko ngo ibihugu bya Afurika byakumva ko byahuriza hamwe ubundi ubumwe bwa Afurika bukigishwa mu mashuri ndetse ariko bakagenda biga no ku mateka ya Afurika ubusanzwe Pan Africanism iravugwa irigishwa kandi ntabwo bitangiye uyu munsi cyangwa mu myaka yashize mu myaka yashize duhere no kuba ku kintu cya United States of Africa cyangwa gushyiraho ifaranga rimwe rya Afurika one currency byose ni Pan Africanism ariko se kubera iki bitagerwaho iyo tuvuze silence gushyikesha imbunda ni Pan Africanism ariko kubera iki bitagerwaho iyo tuvuze gukuraho coup d'etat kuzirwanya kuzishyira hasi byose ni Pan Africanism ariko iyo turebye impamvu bishyirwaho nuko ababitangira kubyigisha cyangwa abo bashaka yuko bishyirwa mu bikorwa ni abantu baba bataratangiranye nabyo ugasanga umuntu yigiye Burayi yigiye Aziya niho yabaye imyaka yose aje kuyobora Afurika naza kuza kuyobora Afurika ntabwo ari buyobore akoresheje za ideas z'Abanyafurika ahubwo aho abamutoje abamuhaye amasomo abamushyize ku butegetsi niho bagira gute arakora muri systems zabo icyo ni ikibazo gikomeye cyane Afurika duhura nacyo so rero ikintu uvuga cya mbere gikenewe cyane kugira ngo Pan Africa ni zamuke ijya kuri gushaka tugomba guhera muri education kandi education imeze guhera hano kuri universities cyangwa nk'uko mwaje kongo cyangwa guhera muri secondary tugomba guhera muri primary abana bo hasi impuguke muri politike mpuzamahanga akaba n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda Dr. Ismail Buchanan asaba urubyiruko gukomeza gushyira hamwe maze bagakunda Afurika kugira ngo ibyo abandi batagezeho baharanira ubumwe bwa Afurika abo ngo bazabigiraho nubwo ngo hari benshi bagiye babiharanira benshi bakagenda bahasiga ubuzima kubera ubukorone bw'ibihugu by'i Burayi ni ugukomeza ubukangurambaga mu rubyiruko mu kubereka ko Afurika twifuza ni iyihe na Afurika y'amacakubiri cyangwa na Afurika yunze ubumwe aha rero hariho na bamwe babiharaniye imirimbanyi za demokarasi zaharaniye Afurika ko igira ubwo bwene icyo nakwita ubwigenge baburiyemo babiramo ubuzima ariko rero mu rubyiruko riri muri ino kino gihe hagomba gushyirwaho imbaraga zo kwigisha urubyiruko Afurika twifuza ni iyihe ibyo ari byo byose si ukuvuga ko tugomba kwitandukanya n'abadukoronije kuko ari byo bagiye badusigaye tugomba kubigiraho ariko tugakuramo ibyiza ibibi tukabishyira ku ruhande urubyiruko rw'iki gihe rero rurasaba gukora iki rurasaba gukunda Afurika rurasaba gushyira hamwe aha rero mu gihe cy'abakadafi ushobora gusanga wenda ari 2-3 bashyiraga hamwe ibihugu Afurika igizwe n'ibihugu 50 na bingahe aho usanga abandi ari abarwanyaga Afurika tuvuga
Dr. Nkurayija Jean d'Or Croix ni umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda, akaba n'impuguke muri politike mpuzamahanga, nawe avuga yuko ngo kubona ibihugu by'i Burayi byagiye bikoroniza Afurika akenshi na kenshi ngo byarasize bimwe mu bihugu bya Afurika bidashyira hamwe, ibitumye kugeza aya magingo aho usanga ibihugu bya Afurika bikomeje kugenda bigirana amakimbirane batejwe n'aba bakoloni. Ibikomeje kugenda biteza umwuka utari mwiza mu bihugu bigiye bituranye muri Afurika. Dr. Nkurayija avuga ko urubyiruko rwo muri iki gihe ruramutse rushyize hamwe rugakunda Afurika rutitaye ku by'abanyaburayi bagenda bakorera Afurika, byatuma Afurika ibona agaciro inayo ikazajya ihibona ubwigenge bwayo uburambye. Iyo umuntu agufasha akaguha nibyo bita ngo aide, wibagirwa ko wasabye ubwigenge ugomba kwirwanaho. Ariko ibihugu abaprezida b'ibihugu bya Afurika benshi bararamye ahubwo bakomeza kwakira imfashanyo, urumva ko byari bitandukanye n'amahame ya independence. Niyo mpamvu rero nshobora kuvuga yuko ahubwo byaduteye ikibazo, kuko imyaka icumi yararangiye iyo bita decade ya development ya mbere irangiye, tugirira muri 1970, 1980 ba bazungu batangira guhagarika za mfashanyo aho kugira ngo baduhe aide, ahubwo baravuga ati reka rero tubahe inguzanyo. Urumva ko inguzanyo yaje isimbura aide, kandi inguzanyo nanone niyidusubiza inyuma no kuba ko nta bwigenge. Iyo usabye inguzanyo no kuba kutishoboye, ni ukuvuga koko rero iri independence yari teorike ariko muri practice ntabwo yari independent. Aba banyeshuri biga muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye bibumbiye muri Pan Africa Movement, bavuga ko ubumwe bwa Afurika bakomeje guharanira ngo hari igihe buzashyirwa bukagerwaho, nubwo hakigaragara inzira ndende yo kubigeraho. Banagaragaza ko mu bijyanye n'uburezi Afurika ikiri inyuma cyane, kuko ngo akenshi na kenshi usanga ari bamwe mu bifite bakijyana abana babo mu kwiga mu bihugu by'i Burayi. Ibigaragaza ko umugabane wa Afurika hari ibyo ugikeneye cyane kugira ngo ubashe nabo kuba wagira ubwigenge bwisumbuyeho. Iyi ni BTN TV, Njendi Mahoro Samsoni, ahandi ndi muri kaminuza y'u Rwanda mu ishami rya Huye, ndi mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo.